Imana ishimwe, yo igira ikirema ikagisohoza, yo irahambaye kandi yitwa Ndiho, ifite imbaraga zihagije, nta jambo ijya ivuga ngo rihere. Ariko ndagira ngo tuvuge ku mateka makeya. Umusore Daniyeli ari ibwami muri kiriya gihugu cy'ubunyage, yahuye n'ikibazo cyari gikomeye. Ariko ikibazo gikomeye ntigitume udasenga Imana. Ikibazo gikomeye ntikigukure ku Mana, kuko Uwiteka we niwe ubirangiza byose. Nta kintu na kimwe kijya kimunanira, kuko Bibiliya iravuga ngo ukoze ibyo gukiranuka uwo wese Imana iramwemera. Ibibazo rero Daniyeli yari arimo ntabwo ari uko yakoraga ibyangwa n'amaso y'Imana, ahubwo nawe hari igihe ugeramo waba uriho, waba uhura n'ibibazo, waba uhura n'intambara, ukibwira ko Imana yagutaye. No, Imana muri kumwe, no mu rupfu muragendana. Imana ni ishimwe. Ngo nuko Daniyeli yongera amasengesho, yongera gusenga, akomeza gusenga, akomeza gusaba, ngo ndetse bigeza mu rwego rw'uko akingura idirishya. Haleluya, haleluya! Uwiteka abarengere, Uwiteka abakomeze. Ndagira ngo nkubwire iki kintu. Daniyeli bafata umwanzuro arimo asenga. Daniyeli bamujyana mu rwobo rw'intare arimo asenga. Daniyeli bamugeza ku rwobo arimo asenga. Banza wumvire ijambo. Wivuga ngo urananiwe, wivuga ngo urarambiwe gusenga. Wowe menya ko Imana yawe itakwibagiwe. Kora iby'ubutwari. Numara gukora iby'ubutwari, Uwiteka azagutabara atitaye ku barimo bakurwanya. Ndagira ngo nkubwire iki kintu cyo kumujyana mu rwobo kigaragaza yuko nabo ntago bari bicaye, bari barimo bagambana, barimo babwira amagambo menshi umwami, ariko kubera yuko umugambi w'Imana utajya uburizwamo, nawe Imana igomba kukurengera, nawe Imana igomba kukugirira neza, nawe Imana igomba kugutabara, kandi ikagutabarira aho ngaho abantu babona ko byarangiye. Ngo bamaze no gufunga, bamaze gushyiraho urutare, umwobo bawufunze, bazi yuko birangiye. Haleluya! Naho burya ngo no mu mwobo, no mu rupfu, no mu magorwa, no mu makuba, mujya mujyana akakurinda. Ngo Daniyeli agezemo amenya yuko koko yakoreye Imana yo mu ijuru, itajya ibeshya, itajya ibeshywa, ivuga ijambo ikarisohoza. Haleluya, haleluya! Humura, nubwo ugeze ahantu habi, nubwo ugeze aharengeye, nubwo ubona uri mu mwobo, nubwo uri mu menyo ya rubamba, Uwiteka aje kugutabara, aje kukugirira neza. Ngo nuko marayika ajya muri urwo rwobo, ngo asanga yamuteguriye ibyo abantu bakekaga bigiye guhinduka, ibyo abantu batekerezaga bigiye guhinduka. Bakubonaga uri mu mwobo, bakubonaga wandagaye kubera ibyo bakoze, ariko Uwiteka Imana avuze iri jambo rikomeye, abumbye iminwa y'intare, abumbye amenyo yayo. Ntabwo uri ikiribwa cy'intare, ahubwo wowe ambara imbaraga usenge, ambara ubudahangarwa usenge. Uwiteka aje kukurinda. Ngo nuko ngo ageze kwa Lazaro ararira, yari abonye kwizera kwabo yuko ari ntako, nta nubwo ari bukore icyo gitangaza. Wowe wambara imbaraga z'Imana, Imana nubwo iri bukore icyo gitangaza, ize kuza kugikora wizeye. Twebwe twizera yuko ashoboye byose, kandi twizera yuko akomeye. Ni umwami w'abami, ni rubasha, ni igikomangoma, ni isambu itarumba, ni umugabo w'ibigango, ni igiti cy'inganzamarumbo, ni igisabo gicungwa n'abarambije abarambiwe. Batashye. Witeka Imana gushyigikire, Witeka Imana kugirire neza. Dore ahagurutse mu nzira nyinshi aje kugutabara. Winanirwa, komeza usenge, komeza ube maso, komeza urwane. Uwiteka araje kandi ntago azatinda. Wowe shaka uburyo ugomba gusenga Imana, korera Imana, ibindi byose Uwiteka azabikora. Shalom, shalom.